Turabasuje cyane tubifurije igitondo cyiza igitondo cy'umugisha kuri mwe mwese mutwumva amasaha ya mu gitondo igicamunsi cyiza kuri mwe mwese mutwumva mu masaha ya nyuma ya saa sita umugoroba mwiza kandi kuri twumva amasaha y'umugoroba nizere ko mumeze neza cyane rwose tubahaye ikaze muri aya makuru yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa kane ni tariki enye z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2024 turagarutse rero tugarutse muri studio tugarutse kugira tubagezo amakuru akomeye cyane akaba ariko n'ubundi nk'ibisanzwe ari amakuru y'ibikomeje kwibanda hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare kireta Kongo FARDC nyemerero tubane muri aya makuru na makuru agezweho ndetse aryoshye akomeye cyane hanyuma kandi ku rundi ruhande tukaba turi buze no kugenda tureba n'andi makuru y'ibiri kubera hano muri East Africa ubwo birumvikana ni muri aka karere k'ibiyaga bigari bivuze ngo turaza guca no mu bindi bihugu nk'igihugu cya Kenya mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'ahandi henshi rwose tukaba turi buze kuhareba ibiri kuhavugwa waramutse neza sina makosa ugakeye neza fighter komera neza neza cyane urakomeye ndashima Imana aba ariko defense ko bakomeje kuba baroko defense hari muri biriya bice uko defense zikomeje kuba baroko defense ntago bese ntiwareba ya ikiganiro cyacu ro kiraza kuba sina makosa kigezwe n'ubundi n'ibice bitatu hari igice cya mbere twise ngo ni report ya masasi na majeruwe bivuze ngo nibyo mirwano nibyayivuyemo igice cya kabiri turaza kureba ibiri kubera mu byukuri mu bice M23 iyoboye ndetse tuze no kureba n'ibiri kubera ku ruhande FARDC iyoboye icyo ni igice cya kabiri igice cya gatatu tukaba turi buze kwinjira kuri drone zacu ziri muri FARDC turebe ngo bimeze bite niko amakuru yacu agiye kuba ahagaze muri rusange sinzi ngo turi buhere mu yihe ngingo ariko nge numva twahera kuri ripoti ya masasi na majeruwi tugatangira kwabyira uko rwose mu bice bimwe na bimwe bya birimo imirwano uko byifashe hanyuma nta bice ubu tuvugana biramukemo imirwano ubu ngubu abadukurikiye bagomba kubimenya ubu ngubu bisa nkaho bituje ahubwo imirwano yabaye ku munsi w'ejo ahubwo tugiye kwabyira ibyabaye ku munsi w'ejo kuko urabona haracyari kare drone ntabwo ziratuzanira ripoti urumva rero hari n'ibyabaye muri iki gitondo nkeka yuko drone zishobora kubitugezaho nibura turi gusohoka mu kiganiro reka nge mfite amakuru ko kuva mu rukera rwo muri iki gitondo n'ubundi imirwano yaciye ibintu ubwaho muri Masisi ho ntabwo bararwana ariko hano muri Rucuro turi hano muri teritwari ya Rubero iyi teritwari ya Rubero yo imirwano yaramutse imirwano n'ubundi nk'ibisanzwe ikaba irimo iragenda yerekeza hariya ku biro bikuru bya Rubero bya teritwari ya Rubero nk'uko amakuru arimo arabigaragaza ikaba iri kubera ahantu bita ngo ni Kitsombiro niho imirwano utuvugana rwose ako gace niko karimo karaberamo imirwano sinamako ni nyuma yuko ejo aha Kitsombiro FARDC zagize zirukanka ziri no kwambura M23 yahageze aba bagabo ngo barahanyuze ariko bahasiga niba turi mu byiti birindiro niba turi mu byiti iki ejo barabihasize M23 yabyutse irimo irasenya ibirindiro ibyo birindiro bwari gutwika ama defense ubu tuvugana ngo Fose za mbere za FARDC za koalisiyo ngo zigeze ahantu bita ngo ni Karongi aha Karongi rero ni agace bataza kuvona ya Karongi yo muri Masisi iyi Kalongo mbisomye nabi nahitwa Kalongo niho bari kubinjye se muri Rubero ndani no n'ubundi batangiye kubageza hahandi turimo turavuga ngo ni ku biro bikuru bya Rubero bya teritwari bageze Kalongo bagiye niho barimo baragenda ubwo bivuze ngo nibakomeza kwirukanka M23 irimo iregereza barafata uyu muhanda n'ubundi uri rute principale bagenda bagera ahantu hita ngo ni Kimburu bakuzamukira agera ahantu hita ngo ni Musienene ahantu ubundi bahanyujije bya modoka byo basahura esanse hanyuma bahita bagera iyo ngiyo ruguru za Butembo
urumva ko babacaniriye babacaniriye ero 23 ngo umuvudo kiri kurwanaho ntumusanzwe umuvudo kuri mora irarwanaho rwose ngo nibyayobeye abakongomani nibyayobeye FARDC eh turi kuri ripoti y'intambara y'imirwano iyi mirwano rose n'amakosa makuru aravuga ko yatangiye ahagana ku isaha saa 10:45 nkuko amakuru arimo arangeraho iyi mirwano ngo ikaba yatangijwe n'abazarendo ngo nibo bari batatse M23 hanyuma M23 yirwanaho ibirukankaho yego urumva abazarendo ne baratwumvishe twaravuze ngo M23 irimo irakikira iyi route principale ikanyura mu nguni zayo mu mpande zawo rero niba bageze ngo niko bimeze nabo bage ngo yakikengeraho rirakikira nabo buri uyu muhanda babyutse ariko batereka tubanuke nko yepfo tujye kureba ko hari ibirindo yabi afite tuyataka mu kumanuka rero rwose ngo bahuye risanga bahuye nisangane yo 23 basubizayo nabi ubu ngo niho imirwanire ni imirwano ndetse ngo irimo kwifashishwamo ngimbunda nini ndetse n'intoya nuruvangitiranye kitsombiro kitsombiro ko kitsombiro ndabona ari nahantu hasa hari agasantre agasantre ntabwo kabura ari santre rwose kuko urabona kuba ugiye kugera bikara baba we ubwo rero none M23 ndabindi byo kwicara ntabyo ukuti bangura hanyuma rero sina makosa dukomeze namakuru yacu dukomeze namakuru yacu twikomereze ubu tuvugana ubwo gahunda muri masisi bimeze bite muri gahunda ya y'imirwano mu makuru y'imirwano masisi bimeze bite masisi muri iki gitondo haratuje haratuje haramutse umutuzo haramutse umutuzo ubona ko nyine nta kidasanzwe cyabayeyo rwose drone zanjye zero ndikuziba zatese bwakeye ute zikabyata ubu ngubu misaho rwose nta kibazo n'iki na gito yahubwo fighter turinjira Minova ejo niho habaye sharinge ku rundi rwego sharinge ku rwego rwo hejuru byanasabye yuko M23 nayo yohereza ibisasu aho twagiye tuvuga ko byaguye mu bice bya Zanyabuye ariko akaba ngo ari FRDC yatangiye kugirasa irasangaha mu musozi kwa musozi wa Ndumba ubwo ni umanutse hari muri za Minova muri Minova turacyari muri gahunda y'imiri turacyari makuru y'imirwano ni nyuma yuko rero ngo basherinzeyo ndetse bakohereza bisasu byinshi M23 ikohereza nayo ibisasu bigera kuri bitatu ahangaha Nyarubuye aha Nyarubuye ni mu nkengero z'umujyi za Centre Minova M23 barasherinze nayo irasherinze nayo herezaho bitatu ariko nyuma yo koherezaho bitatu nuko yanamanutse yirukanka ku bazarendo bari bashatse kugira ute kuyataka kuko sisiteme bamanza koherezaho ibisasu none bamara kubyoherezaho bakabona kwataka ni nyuma yuko M23 nabo babonye baje nabo rwose ngo imanza yabinjira mu ubudehe ibikiramo rwose ratikagura ko nabonyera itara yararasha abagera muri bane barahasigaye babiri barakomereka ariho urugamba rwari rwananiranye abarundi ngo bari gusigana bavuga ngo ntabwo tuzongera kujya imbere kujya ku advancing ubwo rero hari umuvandi muri yo yambiye ngo ntabwo ari abagusa atabangaba nabo twabashije kubona bazanye mu centre ariko turacyakurikirana amakuru kuko ngo habaye urusaku rw'amasasu cyane atiro dukeka yuko atari abanga bayigwemo gusa turakomeza tubikurikirane turebe n'abandi bashobora kuba barashyizemo ubuzima ubwahanga muri Minova naho urumva ko ibintu bitiyoroheje ibintu ntabwo byiyoroheje ibintu ntabwo byoroshye ntabwo ibintu byoroshye turacyari muri report turacyari mu bijyanye n'imirwano rose n'amakosa abakunzi bacu banyemereye mbabwire n'ibijyanye n'ibyahara muri za Kabizo ntabwo twetorutse kubivuga kambitezi amakuru aravuga ko ku munsi w'ejo FDLR iri kumwe na Semusi ngo baje mu centre ya hano za Kabizo
hanyuma ngo bicamo abaroko defense bagera kuri batanu bamaze kumenya bamakasike baragiye badahari ubwo urumva bari bagiye nko gutanga umusada ahantu runaka ubwo abasirikare hanyuma nono iziroko defense muri ba bantu Prito urabizi ko izi FDL irimo hariya zifite abantu baba baziha makuru byihuse cyane bahita barabwira bati bagiye harimo harimo roko defense nizo ziri mu zirimo aho ngaho muze muzi hihibanye aba bagabo ngo bahise biyemfiltara baraza binjira muri yo centre ya Kabizo icaje kubaho nuko ngo bahise barasa aba baroko defense bari bayirimo hanyuma abaroko defense bagera kuri batanu bahasiga ubuzima hanyuma undi muroko defense umwe arakomereka igitangaje rero ngo bamakasike baje ngo basanga abagabo bashwiragiye banyanyagiye birukanse bayabangiye ingata iki ni ikimenyetso kigaragara iyi ntambara ibi bintu biri kubera aha birimo biranyibutsa birimo biranyibutsa mu byukuri mu myaka yashize ubwo ingabo za RPF za zirukankaga kuri aba kubitwaga abacengezi bakazajya bagira gutya rwose bariyo mu mashamba bakabaca muri humye bakagira nk'antu runaka bakajya guhohotera abantu barangiza bagahita basubira bari kwiruka urumva ko rero iyo mico ni nayo barimo barazana muri Kongo barayikomeje kuko n'ubundi na nibo barimo baragira gutya bagakubita bagacunga M23 itari bagahita bagira gutya bagakubita bagahita biruka so zero code defense rero sina makosa ubu tuvugana ngo bakaba kanze ndebe ngo abaroko defense bapfuye ngo bagiye gushibara bari bushingurwe he kanze mparebe naho mpababwire aho imiribiri yabo cyangwa si imirambo yabo yajyanwe nihe imirambo yabajyanwa ahantu hitwa Murimbi Murimbi niho imirambo yabo baroko defense yagiye kubikwa cyangwa se gushingurwa ubwo rero urumva ko ziroko defense zigomba gucana maremare zigomba guhora zambariye urugamba niba hari n'imyitozo bakongera kugira ngo ibintu bigende neza sina makosa turacyari muri ripoti y'imirwano turacyari mu bijyanye n'imirwano andi makuru akavuga ko hari n'aba FDL ngo ibi bibaye ngo nyuma y'iminsi mike yarishize hari abaroko defense bagize gutya bajya gusahura ngaho basahura abaturage bamaze gusahura abaturage urumva ngo iyo uko gusahura kwaba baroko defense hano muri za Kabizo nanone hagwamo umuturage umwe bamuhitanye icyo gero ngo aba baroko defense basahuye ngo bahise bahitira ko basubira mu mashamba urumva mu mashamba bita ngo ni Makomarehe bahise bajya mu mashamba ya Makomarehe mashamba yitwa Makomarehe urayaza Makomarehe hari ishamba ryitwa Makomarehe n'amashamba za Kabizo nimwo bahise bajya aho rero ngo hakaba hari wa mukoroneri twita Mbitezi Mbiteze niho aba bakaba barasubiye nyine ubwo urumva bahise bajya kujoininga Semus izi nyatura zo za Semus urumva abaroko defense rero nyuma yuko bajya ahantu cyangwa se bihutiye aha nundi amakuru aravuga ko nubundi M23 nta wabarenganya kuko ngo aba baroko defense abenshi ngo ni ngo bari baravuye nubundi muri ziriya nyatura za Semus hari ukuntu ngo bajya baza rwose bakigira abana beza byayo ndetse tujya twumva ngo bajoininze ariko umuntu ngo agatoki kamenyere gukomba sina makosa ngo gahora
karehare agatoki kamenyere gukomba gahora karehare numva ngo birashoboka kuba hari ibyo bari bamenyereye babuze mu kubibura rero icyaje gukurikira no kugira ute no kujya kwiba abaturage none rero baniba bakoresheje ingufu z'umurengera bakoresheje intwaro ubwo rero navuga ko ibintu ntago biribuze kora sinamako ibintu ntago biribuze kora bitewe n'ibi ngibi aba bavandimwe akomeje gukora ni nyuma yuko bagiye muri M23 agaba ati rwose igisirikare ntago twagishobora cyanyu kuko tubona gifite imyitozo iremereye ariko tuzadukora icyo twakwita nk'igisekirite cyangwa se ikiroko defense ubwo rero barabemereye none ko dore ibintu batangiye gukora ngayo nguko urabona rero ko bitiyoroheje aba bagabo ngo bahise bayabangira ingata birukangira muri ayo mashyamba ya makomarehe ndetse na za kabizo bajoininga iyi mitwe bigaragare ko ari nabo bari no ku ari nabo kubera ko bazi uburyo ukizizero ko defense zirwanamo nibo bari gutanga amakuru bashobora no ko aribo bagambanye nibo bagambanye ahubwo kuko buriya hari abari bafite aho abantu bahasize barabwira bati mutubwire uko muvoma aho ngaho ihagaze abandi nabo bababwiye rero muvoma uko ihagaze nabo bahita bajyayo M23 nabo kubera imbaraga nyinshi birayisaba imbaraga nyinshi none nimba maze abaruko defense imaze aribo yasaga n'icungisha abaturage akaba ari batangiye kuyambura akaba batangiye kujya baje binjira muri izi CMC urumva ko izi roko defense zikeneye imyitozo iremereye kuko abaturage bashobora kwahurira na kaga bashobora kwahurira na kaga fayita rero twakumanuka butebo muri rubero rubero ngo ko hari ibintu biri gukorerwa bidasanzwe rubero twajyayo nta kibazo fayita muri rubero urumva muri rubero ngo nuko ibintu byamaze gufata indi sura ngo umuntu utari kuvuga ururimi rw'ikindandi ari guhura n'uruva gusenya abo mu bwoko bw'abahema abahema babo muri turi rumva abagabo ngo bari kugera ahangaha muri iyi rubero cyane cyane butembo umujyi wa butembo kuko uyu mujyi ari umujyi w'ubucuruzi bari kuva baje kurangura ibijyanye n'ibicuruzwa basaga batavuga ikinande ubwo tuvuye mu bijyanye n'imirwano tuvuye mu bijyanye n'imirwano ubwo ariko na update zidezi tugezeho twagiye tugiye muri mu cyiciro cya mu gice cya kabiri ngo nuko aba baturage batari kuvuga ururimi rw'ikinande ikindandi bari guhura n'ibibazo bari gukubitwa bagahura n'uruva gusenya ni nyuma yuko ngo aba banande ngari bo bantu bashobora kuba bari kuzana amacakubiri muri iyi kivu y'amajyaruguru fayita abandi rero abanda mvuze alerte rouge hapa ninatafuta kuleta message yenyewe waitransfere kwenye wanande biko bote iyi nshatse kubahereza ubutumwa aho abanande bari sana ndana pays yetu ya RDC kuko bafite amacakubiri cyane mu gihugu cyacu cya Kongo mutu neporte ki mwenye hasemage ndani mubatage kwicwa rero wese utari kuvuga nande ile naonisha seke benye biko na opoze tribalism benye ko na creation ibyo bigaragaza yuko abanga aba bafite amacakubiri mu gihugu cya Kongo biko chanjo ya maneno ya ukabila uko ngo ni wahe tangiriro kamagamba amacakubiri mutu yote ana style kuongea wala mutu yote ana merita kwa mundani ntabwo bisabwa yuko buri muntu wese cyangwa ari wese avuga ururimi rw'ikinande muzuri bawo bakale kwabo se lo lugha basi tembe rero niba bimeze gutyo noneho nibagende bicarira iwabo bavuga ururimi rw'iwabo ariko nirashake kuwemeza abantu bose ko bazajya bavuga ikinande biko na muwa mwenye una karta biko akuwu umuntu udafite icyangombwa bari kumwica utavuga ikiga ikinande bakamwica maneno bananja sisi tukianja vile na babu abatalia atese twebwe ni dukora ibyo ngibyo nk'ibyo ari gukora baraza kurira trakasirenye biko nafanya ki tribalism ndara
amacha kubiri bari gukora mu mugi bari ntabwo ari byiza ati nashaka amajwi ngagera hariho hose bari bumva ya majwi bumva ibyo barimo kandi abagereho ibyo bari gukora twebwe nituza kubitura baraza kutaho bagana muri iki gihugu cya Kongo atese mukeka yuko abandandi bazamara abakongomani bose acyane naye ati amacakuru afite nibitandukanye nayo na mini pate repose le audio ati kanda ya mazi abagereho kandi mbone igisubizo kitu yote nyabiko na babotike ba entreprise zabo yote haita tokaka tena hapa hivi mimi napenda bapate le audio ati rwose ibicuruzwa byabo bafite ama entreprise yatandukanye ati nibakomeza ibikorwa byabo ashobora kutazasohoka muri umujyi wa Butembo nabyo bigahera umu ibisi n'amakosa nibyo ku munsi w'ejo nagarukagaho uyu mugabo cyangwa se uyu mutaramo atangaga ubutumwa urabona naye nibyo arabimaragarukaho ibi bintu byo by'indimi ibi bintu by'indimi birasa naho rwose ari nabyo hanini nabyo biri mu bituma abakongomani benshi badasobanukirwa ko bose ari abakongomani bakagira ikintu bita kwironda bikavamo aya mahano yose ari magenda garagara no kwicara bya hato na hato niba wumvishe neza uyu mugabo amagambo avuze avuza urumva ko na waravuze ati ese natwe turamutse tubikoze tukoze nk'ibyo muri gukora turamutse dukoze nk'ibyo murimo murakora byagenda mukeka yuko mwaturusha ku ubwinshi cyangwa kubikora can imagine ngaho none byibaze wa mugani baramutse nabo bakoze nk'ibyo barimo barakora bakavuga bati none umuntu uvuga ikindi andi tugiye kumuhiga byagenda bite byahindisura hariye ntagaruka ngo uvuge ururimi rw'ikinyarwanda niyo barahiga gusa nuzi igiswahili atazi ikindi andi kari kuba ubwo rero aba bandandi niba hari numva akanyarwanda gake akaba arimo arakurikira fayita ndetse na sina makosa bashaka abantu atubwira tukababwira mu giswahili rwose ibintu ntago byoroshye kuko wese ari kuvuga eko mucukuncuku ati ndabasuhuje mwese muri iki gitondo inaluma wakile krime nye bandande bananja kule kubutembo ati bikorwa muri Butembo kubutembo usipo sema kindande wiko nakutupilia mawe sirtume wema na nilotike ati chane chane abahema nawa nilotike mbuko nawa tozi mina sema mu munande yote nye tapatikane kwe vwaze ati nanje nona avijera ye umundandi yabo umuturanyi yabo ikuye kolega ngwe kuye nani kuye inosan kuye inosan teni kuwa kuwa sita si porte ile mbona anande muko ba hipokrite sauti yangu le wasambaze partu isikilike mbona bandante muko ba hipokrite ati kucha bandante muri kucha bandante mushaka macakubi inasema miki kutana nande kunji ati no nange ni jamura n'umunande kifo yako tukamaliza na ku rupfurwawe rwageze na ku rupfuru ku guteguza uye ke ituri le na muzima na muzima ati namwe ni mugera muri ituri ibintu muzakora nabyo nakasa mutu kwikala kwenu kule na bashindaka ati cyangwa muzagumye ituri kule kwenu tutakusanga kuzabasanga nimuyuye ke oku hakuna kupona ati mumenye ko n'umuntu uzagera iwacu nta gukira azabona iyo tuyishavumilia iko nini kunaswa kwari handanye mwara duhohoteye turicwa turi handanye kwa voisine voisin collègue jirani ku eglise mina uwa yabo muturanyi yabo muturanyi kazi yabo inshuti wo twiganye yabo aruzi rubusa ato tuyaduhura umundani nawe urukuruza gera rwamwegere atabahema nani rotike nabo bari kugeraho ngaho mukabica ati rero namwe we munande njia yangu usipite na mimi ati nawe amundandi we aho uzajya ubona ndi ntukaje nyiraho ngaho tumechoka ati tumaze kuruka tribalism mpaka ni vwa wapi ati kuko mufite amacakubi niyo ku rundi rwego pese bizabagezaho mungiye wapi ngo mwinjiye muri kodeko kodeko buriya ngo ibirwa bica abantu banyure mu bandani alienda kubakia kwenu muwe yeye ati nta muntu ushobora kuzinda biwapi bahagume ati twe namwe ati nakuaka ituri a partir d'aujourd'hui ati none none utazapfa ndazira utazakomereka ndazirebere bizakorwa ngaho ngaho sibyo ndimo ndababwira sibyo ndimo ndababwira bakunze Jeune Official
ibintu byafashe indi sura ibintu bigiye gufatwa indi sura emo kugira gatatu ubwo nitabara abandandi bagiye bagiye hagiye kubaho indi mitwe ubwo yo guhangana ubwoko bugiye guhangana aba bahema n'abanirotiki ubwo nabatutsi baba mwabira bice nabo bagiye kwishyira hamwe nabo bahiga abandandi ngo twaba twariganye twaba twari duturanye twaba twari inshuti twaba twari inshuti twarasangiye ati n'unjye umbona mu nzira uje uhita ubona kubonye aduye ati uje umenya ko urupfu rwakugezeho oh my god my god kongo we kongo we nibyo ndimo ndabwira abantu nti ati n'unjye ati n'unjye umbona mu nzira uje umenya ko urupfu rwagusatire ati uje ubona ko urupfu rwakugezeho urumva ibintu ibintu birimo birabera kuri ubutaka ahubwo uzi ikintu tugiye gukora dutabareza abaturage M23 igire itabare vuba kuko itinze no kuvuga ngo bazasanga no genocide ababandandi hano muri Butembo birabasaba ko M23 nigera muri hano za Butembo bagomba kutazanyeganyega ngo bavuye ngo barahunze kuko guhunga kwabo bashobora kuzisanga bageze muri ibice bya zayi turi ahantu n'ubundi hari yabahema hari yabahema nabo bakabakekaga ikizaba uziko buriya mpise ntangira nkurikije ibyo uyu mama matangaje nibutse ya mirambo tujya tubona ngo yishwe na za Codeco uziko bishoboka kuba ari abandandi bababishe nabo bahema babica naba bandandi bica abo mu bwoko bw'abahema naba nirotic ari kuvuga mu bwoko bw'abatutsi bamwabira bice bya zayi turi none bikitirirwa za Codeco ariko araba ngababikoze kuko badahuje ubwoko ndetse n'ururimi abandandi ko mbona bigize babi bigize akasa mutwe ko bagiye gutuma umundandi abicaha hariya muri biriya bice ntabwo yabaye cyo sinamako hariya muri Masisi maze kumenya ko hari ubwoko burenga hafi bungahe bwo ubwonze maze kumenya ubwoko butari munsi ya butanu hari abandandi oya hehe harabandandi bareka ntabandandi baba muri oya haba abahutu abatutsi abahunde abatembo abanyanga ubwo bwoko sina makosa hara muri Masisi usibye wenda iyi FDR igera ikagira ibintu ikora bya bintu byo by'ubwicanyi ubundi aba bari nshuvu bwoko bakora ibi bintu boye ntago ibi bintu byari bizwi ntago byari menyera hano muri Masisi niba mbeshura umukongomani umusore nge mu batembo nabaye ntago nigeze numva ubwoko mbere burwanu sibye FDR yahageze ibintu kabizambaguza ikababa mu rwango kugeza ubwo wenda batangiye kugenda batinyana bakagenda batinyana ariko ntabwo ibi bintu ne nakabyumvise ya hari muri Masisi abantu bahahira kuko urebye nko muri ibice bya za Masisi za Nyabyondo za Bugabo higanje abo mu bwoko bw'abahunde ariko fight ntabwo abaga wajyayo ngo bakurenganye urumva iki kintu ntabwo abaga wajyayo ngo bakurenganye uko bishakiye wajya go gahahirayo ukamanuka za Kibua ukageza amahanga wabasangagayo wajyaga mu Batembo urumva wenda winjiriye hano za Gatoyi kagiyepo mu Batembo ukajyayo ukabana nabo mugasangira wabonaga ko nta mwuka mubi urimo ariko ndakubyiye abantu bazambije ibintu ni FDR ariko urumva hano ibutembo mu Batembo ho bambe Prito mu bandandi ndavuga no za Rubero na za na hariya za muri Grand Noro higanjemo abandandi Nazaru ni ahitwa ni Butembo Kirumba za Butembo ngo za Kirumba aho ngaho za nangarega za Kanyabayonga naho nabanda za Butsombiro urabona yuko bo bafite icyo bita tribalisme yo kurundi rwego bafite tribalisme yo kurundi rwego kuburyo ki umuntu atari kujya guhahirayo ngataha amahoro aya makimbiranero irivangura moko cyangwa se izindi mi irivangura moko rikoresha rishingiye ku ndimi none tuvuge ngo rishingiye ku ndimi urumva ko naryo rigiye gukora amahano ntabwo ndibuze kuvuga byinshi ngira ngo amajwi mwayiyumviye ibintu ntabwo biribuze koroha urumva yuko ibintu hari rwose muri Granoro birasaba ko M23 itabara vuba na bwangu kuko ibigiye kubera muri ya nicyo bita massacre ibintu biri kubera muri ibi bice FRDC irimo iyoboye ubwo turi muri bya bindi twinjiye mu biri kuba twavuye muri report y'imirwano cyangwa se bijyanye n'intambara turi mu biri kubera mu bice FRDC iyoboye mu kanya turi buze kwerekeza no muri gahunda cyangwa se no mu bice M23 irimo sina makosa rero mbere uko twinjira muri byinshi reka dusimbukire gato cyane muri iki gihugu cy'u Burundi
uwitwa Evariste Ndayishimiye aherutse kubwira abaturage b'Abarundi ko ngo igisirikare cy'u Burundi kiri kwitwara neza hano muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse ngo kiri gukubita M23 kitayibabareba kitayihaye umuda cyo jambo arivuza ari no gutsindagira ngo yishonge ngo ku mutwe wa M23 ngo bari kuyikubita batayihaye umuda. Ibi uyu mugabo yabitangaje ubwo iki gihugu cy'u Burundi kizihizaga umunsi mukuru w'ubwigenge cyangwa se umunsi w'ubwigenge ku nshuro 62 na kabiri. Muri ibi birori Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze ko ingabo z'igihugu cya ingabo z'igihugu iz'igihugu cye zakubise zitababariye abarwanyi ba M23 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse yongeraho ko ingabo ze ko zihagaze neza mu burasirazuba bwa RDC kandi ko igihe kandi ko iki gihugu urumva kandi ko iki gihugu zirwaniramo kiri gutera imbere kubera ingabo ze. Urumva ko igihugu cya Kongo ngo kiri gutera imbere kubera ngo ingabo z'u Burundi ziri kukigarura umutekano. Navuga vuye aba ntabwo babeshwa, abagabo barabeshwa. Ibi biziga mugabo byirwa bimanuka hariya mu gihugu cy'u Burundi urumva ko abarundi ariko none kuva yatangiye no kubyumva akabivuga ko ziriyo. Ibi nabyo ni ikimenyetso. Ntabwo noneho bazo babaturage twumvaga ngo bahuye ngo bagiye kubona ngo babone umusirikare ngo ari kunywera mu kabare ngo anyoye ngo amacupa abiri ngo atangira kuvuga ati muhunge intare za sarambwe zirabamara zirabamara. Hari ukuntu ngo wenda kagasitora igihe abantu baba twumvishe batarigeze bumva kuri iyi nkuru. Urumva? Hari ukuntu mbaha gasitora ngo hari ukuntu hari abasirikare bajya barokokura urugamba ugasanga babaye nk'abasazi b'Abarundi noneho ngo bakabacura bakabageza muri ayo makaritsiye babageza muri ayo makaritsiye. Ikibaho ni iki ngo hari ukuntu ngo abari nko kunywa agacupa yagiye nko mu kabare noneho ngo yamara kunywa nk'icupa rimwe ngo rushinge rukarurazamutse ngagahita abona ngo urugamba nk'ibuvetura ngibamereye nabi ngagahita soka mu kabare ari kwirukanka ati ntare ngizo ati ntare ni mu muhunga intare ziramanutse za sarambwe ziramanutse intare ati nimureba nabi zirabarya none uyu nawe ngo ari kwishongora kuri 23 bivuze ngo abaturage babonaga abasirikare ntabwo azongera kwibaza ati ese abasirikare bahungabaniye hehe nibwo bahise babimenya ahise babyumva urugamba barimo. Hanyuma ngo uyu mugabo rose na makosa aravuga ati igihugu cya Kongo ngo kirimo gutera imbere kubera ingabo ze ziri muri iki gihugu. Ahubwo nonge ni umushinyaguzi imbere y'abaturage. Ndayishimiye yavuze ko bagiye kuzimya inzu y'umuturanyi kugira ngo umuriro utazabageraho, ndetse yongeraho ko ibyo bakoreye M23 cyangwa se 23 byatumye bifuza kubihoramo cyangwa se guhorayo. Urumva ko ngo bifuza guhora bari kurwana nubwo ngo mbese ibyo bakoreye M23 ngo bituma bifuza guhora muri Kongo. None se reka nze mbaze umva ukuntu yabivuze. Yagize ati iyo inzu y'umuturanyi wawe iri gushya ugomba kwihutira kumufasha kuzimya umuriro kubera ko inkongi y'umuriro ishobora kwegera urugo rwawe, bityo bikaba bifite ishingiro ko ingabo z'Abarundi ziri kumwe na FARDC n'izindi ngabo zirwanya M23. Iyo ngo urugo rw'umuturanyi wawe rurugushya ngo ugomba kwihutira kumufasha kuzimya inkongi kuko ngo iyo nkongi ishobora kugera iwawe. Ibyo rero nicyo cy'impamvu niyo mpamvu ubwo yahaye Abarundi ituma izi ngabo z'u Burundi ziri hano mu burasirazuba ngo zifatanyije n'izindi zose zibari guhanganamo na M23. Yakomeje agira ati RDC yagabweho igitero kandi u Burundi bwohereje ingabo kugira ngo zifashe zibafashe mu rwego rwo kugira ngo ibyo RDC irimo bitagera no mu gihugu cyacu. Ngo kuba barohereje ibyo ingabo n'iki byose
nukugira ngo ibyo izingabo RDC cyangwa se cyugo cy'ucya Kongo kirimo bitazagera he mu gihugu cy'u Burundi. Nkuko byatangajwe n'umukuru w'igihugu, ingabo z'abarundi zakoze akazi keza ku buryo umwanzi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangiye gutera ubwoba u Burundi. Urumva umwanzi w'igihugu cya Kongo yatangiye gutera ubwoba igihugu cy'u Burundi. Barundi bagize ubwoba barahahamutse. Bagize ubwoba. Perezida w'u Burundi yanasabye abaturage b'u Burundi cyane cyane ubu urubyiruko kuba maso kandi ntibacike intege, kuko igihugu kiri gutera imbere, igihugu kirimo kiratera imbere nta mpamvu gucika intege, nyamara igitoro kiri kubura ibibazo n'ibibazo. Yasabye kandi kwirinda ko umwanzi yabaca muri humye akoresheje igihugu. Nubwo perezida w'u Burundi yishongoye ku mutwe wa M23, ariko abasesenguzi bavuga ko nta gace kazwi ingabo ze zigeze zirukanamo umutwe wa M23. Byibuze yewe nta naho biratangazwa ko hari agace kangana n'agasantimetero kamwe zari zambura izi ngabo za Burundi ngo nta n'agasantimetero na kamwe ziragaragaza ko zambuye M23. Nge nanavuga buriya nk'iyo ndayishimiye Evariste ari gutangaza ibintu agiye mva nta n'isoni afite. Ayo ni amagambo yatangarije hehe umunsi mukuru? Oya, nge ndi kubaza ibintu ari kubitangaza abayumva nta gise bafite imbere y'abaturage n'imbere y'abasirikare be. Alerte ni alerte kuko ni alerte rwose yaherezaga Barundi. Oya, kuko ari kuvanga ngo Kongo ngo kuba ngo imeze kuriya ngo ni umusanzu abasirikare be batanze. None se niki bafashije Kongo? Bwa rero hari ibintu abayobozi bamwe na bamwe bavuga urabyumva ugasanga nta formule bifite. Turacyari mu biri kubera muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si n'amakosa ibi, ntabwo turi buze kubitindaho, ababizi barabizi. Amakuru ariko aradushikaho aravuga ko ngo ubu tuvugana ngo abavolonteri b'abarundi, abayufu Youth Frontiers ngo cyangwa bagera ku abakorerabushake bagera ku 300,200 ngo baraye za Bukavu nabo ngo biteguye kuba bakwerekeza cyangwa se kwinjira kuri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuza gufasha FARDC muri iyi ntambara bahanganyemo na M23. Ibyananiye abasirikare imbonerakure bigiye gukorwa n'abakorera bushake ngayo nguko. Ikibazo ndimo ndibaza Rostina makosa aba bayufu ko numva ari abasivile baje gukora iki muri iki gihugu? Ese baje kurwana? Byowe ni gikara abasivile se nuko ndi kuva bona abavolontiya n'abayufu kuzi bataba abavolontere bari tayarinze navyo byashoboka kuko twumvishe ko giseke ndingashaka abademobe benshi. Iyi ni arerite ngo ibihumbi bigera muri 300,200 sinamakongo byamaze kugera Bukavu. Za Bukavu niyo baraye ngo bitegwe guhita bazamuka muri Sud Kivu, muri Noro Kivu Plito, kujya guhangana n'umutwe wa M23 M23 umugani wa Mwananzambi. Ubwo reka dutegereze turebe ngo aba bavolontere baraze gukora iki, ariko njye ntacyo mbona kidasanzwe kuko ibyananiye imbonerakure bikananira aba Wagner Group, bikananira abasadeke, simpamya ko aba ngaba ni bya bindi nyine bavuga ngo wahiriye mu nzu ntadapfunda umutwe. Ariko njye mbona nta kidasanzwe agiye gukora. Ya fighter rero nyuma y'uko ukiri mu by'abavolontere na hano muri Bushagara, ni mu nkambi ya Bushagara muri Goma, nuko ngo hari umugabo wabashije rwose kwitaba Imana nyuma y'uko arashwe n'abagizi ba nabi muri iri joro
ryo kuwa si kuwa gatatu se rishira kuwa kane eh ubwo hari umasangahe hari nige twabone mu joro ryo kuwa ni mu rukerera rwo kuwa kane biraza guterwa n'amasaha byabereyemo ndabona ndabona uwanyoherereje ijwi ndabona uwanyoherereje ibi bintu yabinyoreje saa yine z'ijoro twari turikire mu ijoro ryo kuwa gatatu ryo kuwa gatatu ni minota 30 aho mbona rwose yohereje n'ijwi ubona ko uyu mugabo rwose nani rushagara ni nkambi ya hano muri Goma ya ni nkambi hano muri Goma aho uyu mugabo rwose ngo yabashije kuraswa n'abagizi ba nabi muri iyi nkambi akaba ari umugabo waturutse isake yari yarahunze aturutse isake mbona amakuru ari menshi sinamako amakuru ni menshi mbabarira dukubite tubangura ni menshi nk'ubu ngubu hano nzanye inkuru iri kugaragaza abasirikare hari inkuru ingezeho ngo hari abasirikare ba FARDC bahunze urugamba bamaze gukatirwa icyo gupfa urwo gupfa ngo bakaba barahunze mu mirwano iri kubera hano muri za Rubero muri teritwari ya Rubero kubitiyo breaking vuba ubundi nimanukire uyu nguyu ni umusirikare wa FARDC wafashwe yagiye kwiba afatwa n'abaturage akaba yari kwiba aho bita Kahondo none ngo yari yatorotse ngazi ngo ararokotse ariko ngo abaturage ngo bamwifatiye ati n'umusirikare twafatiye aho bita Kahondo ati turamaze ate suvuye n'umuvandimwe w'umusirikare wa FARDC wagiye kwiba ajya kwiba ariko nta mbunda afite urabona aragenda cigati amabote ariko ngo abaturage bamaze rwose kumufata ngo ikintu bagiye gukora ni ukumutwika bagiye kumutwika ni nyuma y'uko tubabwiye yuko abasirikare ba FARDC ndetse n'abambari bayo bakomeje kugenda bari kujya mu nsisiro zimwe na zimwe muri ibice bya Rubero bagata urugamba ahubwo bakigira mu baturage uyu musirikare ufata ngo bagiye kumutwika bitewe n'uko bamufashe yagiye kwambura mu baturage nibamutwike nabo batwika n'abantu none ngo bagiye kumutwika sinamako twihute tugaruke muri ripoti ya masasi hari ripoti kugezeho abasirikare bagera kuri 25 bakatiwe urwo gupfa bazira guhunga urugamba M23 bari kugubahanganye muri M23 mu ntara iri ubwo birumvikane muri teritwari ya Rubero ni mu ntara kiva amajyaruguru ni kuri uyu wa gatatu tariki 6 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'2024 urukiko rwa gisirikare ruherereye i Rubero mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rwakatiye abasirikare 25 urwo gupfa urumva urwo gupfa mu rubanza rwaregwagamo abarenga 31 haregwaga abasirikare 31 ariko nono abagera kuri 25 nibo bakatiwe urwo gupfa urumva barabamanika nkuko bivugwa uru rubanza rwarimo abarenga 31 31 nibo bari barimo kuburanishwa urumva barimo abasirikare 27 abasivile bane bari abasivile 27 ari abasirikare abagore b'abasirikare abasirikare bashinjwa urumva harimo n'abagore b'abasirikare n'abagore b'abasirikare ni aba PMF ubwo nta simbizi hari umugore w'umusirikare n'umugore ukora igisirikare turabigeraho reka nanze ndebe inkuru drone bimpaye eh ngo abagore b'abasirikare
bashinjwa kuba abagore abasirikare bashinjwa kuba baratereranye ibirindiro byabo ganyumvira nokuri ganyumvira nokuri oya ngo abo basirikare bashinjwa kuba barateranye ibirindiro byabo ehe byakanyabayonga ngo bikavu bikaviramo ko umwanzi afata uwo muji aza no kwigarurira ibindi bice biri aza no kwigarura ibindi bice n'umuhanda munini ugana muri za Butembo nuba ngo donc ngo batere ngo batereranye ibirindiro byo biri muri hano muri za Kanyabayonga ngo biviramo ngo umwanzi kubifata ndetse ngo bituma anafata umuhanda werekeza muri za Butembo route principale n'uza uyu wabacuri rubanza we yari yagera ku kibuga cy'imirwano ngo arebe uko biba bimeze ntabwo aragera kuri field Ah, ngutabose cyabwita ubumeradi. Bivugwa ko ko uru rubanza rwo kuwa gatatu rwabereye muri Arumongo, Arimbongo, mu gace ka Rubero mu birometero bice uvuye hano intambara iri kubera. Arimbongo sese twumvise ko mu 23 naho yahabakuye. Naho buri ubwo urumva rwose ejo ubanza yahise ibataka. Uwunganira abaregwa yagaragaje ko yifuza kujurira icyemezo cy'urukiko nubwo nubwo atigeze ashinja ko nta cye na cyizere nubwo atigeze ahisha ko nta cyizere gice afite yagaragaje ko mbese muri make ngo yagaragaje ko ashaka kujurira ariko nta cyizere afite cyo kugira ute cyo gutsinda usibye ibirego aba basirikare baregwa byo guhunga ku rugamba bamwe muri bo kandi bashinjwa kuba barasahuye iby'abaturage babandi bagiye bibamaza azamakaza karibira hari bashinjwa no kuba baragiye basahura iby'abaturage babazirike ndetse kandi ngo banyaze ni by'amashyirahamwe atari ategamiye kuri leta bagiye bambura n'amakoperative y'abandi ni bya y'amashyirahamwe ategamiye kuri leta nabyo bagiye babyambura ako nyine hane se ubwo nibyo bya FRDC nyine sari ibindi gusa ngo abagore bane muri abo 31 barekuwe ni mu gihe ibimenyetso byo bo bitari kugenda bibafata ibimenyetso bo ntabwo biri kubafata ariko abandi bamaze gukatirwa urwo gupfa rwose amakuru arimo aratugeraho nanone turacyari kubiri kuruvugwa ku ruhande rwa FARDC sina makosa nuko twamenye ko ngo hari indege yo mu bwoko bwa Antonov imaze gusuka ibikoresho inshuro zigera kuri eshatu hano igoma ikaba irimo irabikura muri Chadi iki kikaba ngo ari ikimenyetso kirimo kiragaragaza ko Chadi already cyangwa se biri official noneho igiye kuza ku mirwano igiye kumanuka tubibutse ko twabasebwiye ko Chadi yamaze kwemeza ko igiye kumanuka igiye kumanura 2000 by'abasirikare ariko ni muri gahunda ntekereza ko ibyo bavuze ariko nuvuga ngo Chadi yamanuka yagira ute nuko nayo igiye kuza gukora iby'abandi bananiwe ibyo bavuze birashoboka kuba imibare ihabanye bashobora no kuba bagiye kumanura bari munsi cyangwa bari hejuru yabo nta wamenya ariko ngo na Kongo ngo bayifatiye ibihano byo kutongera kugura intwaro iyo nkurusha ngo nyuma yuko Amerika isanze ngo intwaro iyi nkuru kutari wavuze ngo tuyihereho turayigarukaho muri live reba ahantu kandike inkuru tuyivuga inyuma kweri hari abantu baba bashiriwe mu mamega ntibabyumve ubu byumvishwe na bake umuntu ta 50 sina makuru reka tujyandike ahantu kweri inkuru ntayihereyeho turayigarukaho muri live tunareba n'ibitekerezo by'abantu cyane rwose amakuru arimo aratugeraho tukiri gushakisha icyitwa proof ndetse na fact aremeza ko ngo Amerika ngo yamaze kubanira yamaze gukubwira Kongo ko itemere kugura intwaro
kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu. Bite nuko ngo izo baguze ntabwo bigeze bazikoresha nabi izo baguze, ngo nta kindi bazimajije ngo uretse kuziha abaturage bakaba barimo barazikoresha barimo baramarana. Ubwo bite nuko inkuru tuyijeho tugeze mu minota ya nyuma, munyemerere mwumve ko rwose aya makuru turaza kuyagaruka mu buryo burambuye rwose mu kigano gikurikiye. Turaza kwa dufite ikitwa idonido idonido kuri iyi nkuru, turebe ingaruka biraza kugira kuri leta Kinshasa mu kwifatira imyanzuro yo kutongera kugura intwaro in alert rwose. Na rerete rwose ni break mwese bari shonguraga ngo Rwanda ngo barukomanyirije ngo kugura intwaro, bati twenda no gutangira Rwanda none tugiye kurutera giseke dutangira kwivuga mu matana nabo babakatiye. None mu 23 igiye kuba advancing ni vumbi ritumu ariko se South Africa ntibaha irabaha South Africa nayo irabaha no zigira ngo yo ni biramuka bimenyekanye se yo ntizafatirwa ibihano. Ubwo nagiye kwigengesera giye kuzicuruza magendo nagiye kuzicuruza mu buryo bwa magendo iyi na rerit kabaye ya ibintu birakomeje kuba bibihano muri ko ibintu ntago byoroshye ibintu ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu rwose natwe tuba duhari kugira ngo tubicambure. Amakuru yacu murabiza ahora ari update nkuba ya makuru duhaye abantu. Usibye amakuru macya tugezeho muri iki gitondo na makuru twararanye. Ibaze none rero yo tugiye kwakira turabagezeho saa sita. Biraza kuba ari moto moto. Ayo muri iki gitondo tugiye gutohotsa. Ubu drone zigiye kuza. Iyo twazitumye zigiye kuzana report. Ubwo rero ndabararitse kugira ngo mutuze ko hano masaha ari imbere 5:05. Mwakoze cyane rero yari fighter ndetse na sina makosa, tuze gusubira asante sana. Ciao.